Chita Magic. Reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza mwebwe mudukurikiye, mwebwe mureba ibiganiro byacu. Nizere ko muguwe neza, nizere ko muri amahoro, mwebwe mudukurikiye abari mu Rwanda n'abari mu bindi bice bitandukanye by'isi. Nkuko muri kubibona mu mashusho atandukanye, turi gukorera ikiganiro hanze y'u Rwanda. Twatembereye nkuko muri kubireba, twavuye muri East Africa, turi muri Southern Africa. Aho ngaho ni mu majyepfo ya Afurika. Turi mu gihugu cya Zambia, mu murwa mukuru wa Lusaka. By'umwihariko turatembera kugira ngo tubereke aho ahandi iterambere rigeze, nk'uko amashusho muri kubona atandukanye, amwe ni amwe mu mashusho twafashe duturuka ku kibuga cy'indege. Gusa ni umujyi uteye imbere mu bikorwa remezo, ubuhinzi n'ubworozi, imihanda, amashuri, amavuriro n'ibindi byinshi bitandukanye. Ntabwo ndi jyenyine, ndi kumwe na Engineer Emmanuel uje kuvuka, n'umwe mu bakozi ba kampani yitwa Marshall Rio Estate. Uyu ni umuyobozi wayo muri East Africa, ariko by'umwihariko no mu Rwanda. Akaba ari we turi kumwe hano mu gihugu cya Zambia, muri Lusaka. Nagira ngo usuhuze abantu bari kukureba, abakiriya cyangwa inshuti z'akadasohoka za Marshall Rio Estate, by'umwihariko abanyarwanda bari muri Zambia cyangwa bari muri hano muri Southern Africa countries n'isi yose. Baramuseboshe koko koko ruriho baramusabwe nene. Iyi ni Marshall Rio Estate nk'ibisanzwe, Marshall Rio Estate to the world, Marshall Rio Estate in Africa, Marshall Rio Estate muri Zambia Lusaka. Turahari kubw'inyungu z'abakiriya bacu, kubw'inyungu z'abanyarwanda muri rusange, kubw'inyungu z'abakiriya bacu baherereye Lusaka n'ahandi mushobora gushora imari mu bijyanye n'ubutaka, imitungo itimukanwa, amazu n'ibindi. Nk'uko tubivuze rero, turi Lusaka mu murwa mukuru wa Zambia, tuje kubereka ibibanza. Ibibanza, iyo tuvuga ibibanza, ni ahantu ushobora gutura uri safe, ni ahantu ushobora gutura hanini uri mu mujyi, ku buryo byakorohereza gukora business yawe iyo ariyo yose, business ikabasha kuba yagenda neza. Aha turi ni kuri kaburimbo mu murwa indani Lusaka, muri quartier yitwa Rirai. Abazi Zambia Rirai murahazi. Ukureba iyi site yose, hari ahantu harimo amapoto, na ahantu hanini cyane tudashobora kuzenguruka n'amaguru. Tugiye kwifashisha imodoka kugira ngo tuzenguruke mu bibanza. Ibibanza, ikibanza kimwe gifite metero 30x30, no kuvuga ko ni square meter 900, kiri ku mafaranga y'amanyazambia 2500, akaba asaga miliyoni 25 z'amanyarwanda. Ibi ni bimwe umunyarwanda uri mu Rwanda uvuga uti ushobora kuza gukorera Zambia Lusaka, ushobora kuvuga uti nahagura n'ikibanza nkubaka, ubundi ngakora business nkazatahana amafaranga i Kigali, njya kumera neza. Urabona ko kandi estate ni nka gated community, na ahantu hazaba hari fence y'abantu bose barimo, ku buryo haba hari security, umutekano, ibintu byose. Ibi ni na bimwe mu byo tuvuga ko tugomba kwiga ku byo abandi bagezeho, natwe tukareba iby'ingenzi tukabikomereza iwacu, tugakomeza tukubaka u Rwanda
Twifuza, ladies and gentlemen, we are Marshario Estate. Today we are in Zambia, Lusaka. We have land, plots for sale. One land, it's 900 square meters. One plot, the price is 500,000 Zambian currency. If you are interested, please don't hesitate to contact us. Hey, ni Marshario Estate rero, stay tuned. Tujye kwinjira mu modoka tubazengurutse site yose ku buryo mushira makenga naba bandi mumenyereye ibibanza bya make mu kanya turabereka ibya miliyoni 5 mutumva miliyoni 25 mukikanga guys. Aha rero twinjiye muri site nyirizina, ubona ko imihanda iteguye ikibanza nkuko nabikubwiye ni metero 30x30. Ni ikibanza kinini cyane, ushobora kubakamo inzu ugashyiramo swimming pool, jardin, akarima k'igikoni. Ni ahantu hanini, urumva metero kare 900. Ni ahantu hanini, ni rirai, umuriro urimo, amazi. Aha ni mu buryo dukora mu Rwanda mu bijyanye no gutegura amasite, tugenda twiga ibintu byinshi, aho usanga umuhanda utsindagiye, inzira z'amazi, amazi ava mu nzu y'imvura byarateguwe aho zajya ba connected n'umuhanda, amashanyarazi tayari, urimo urareba ko insinga zihari na trifaze irahari, ari n'ikintu ushaka gukoresha engineer. Yes, kubera ko twanagendanye n'umunyarwanda usanzwe utuye hangaha muri Zambia. Ego, aragenda dufasha adusobanurire ibiciro. Tusanzwe tumenyereye ko ibibanza byo mu Rwanda bigendera ku kizakorerwa aho hantu. Nk'ibi bibanza twasuye biba bigura gute, metero kare ziba ari zingahe cyangwa siko ya mita, nkangaha baragenewe iki? Nkuko tubibona, turi kubona ni ntabwo harubaka uyu munsi, ariko hateguwe amashanyarazi, hari naho tuvuye ku gice cya kaburimbo. Hano bigenda gute? Murakoze cyane. Ibibanza turimo gutemberamo, ikibanza kimwe kigiye gifite metero 30x30. Nkuko Marshall yabivuze, kimwe kiba kiri kugura 500,000 by'amakwaca, uyasize mu banyarwanda no kuvuga amafaranga akabakaba muri 25,000,000. Hano ni mu miturire, ariko hubakwamo n'ibigo by'amashuri, ama supermarket ari hepfo twabanje ku mihanda. Mukuru urabona bintu birarangiye, nibaza hasigayemo n'ibibanza bikeya, kuko n'ibibanza reba nibaza bishobora kuba bigera kuri birenga 100. Hanyuma registration y'ubutaka hano bigenda gute? Biroroshye, na biroroshye waguze, ni processing nk'uko na mu Rwanda bigenda. Ujya kuri byitwa City Council hano ukandikisha ubutaka, ntabwo bigoye. Ni processing ntabwo bigoye, ni processing ntoya cyane. Hanyuma engineer Emmanuel, turi mu bice by'amajyepfo ya Afrika, mu bihugu bifite iterambere cyane cyane mu buhinzi n'ubworozi, nk'igice twinjiriyemo hano hafi na hari aho police ya hano ikorera training, aho bakorera batoreza abapolisi hano muri Lirai, hano muri Lusaka. Umunyarwanda wicaye i Kigali cyangwa umunyarwanda uri muri diaspora cyangwa umurundi tureba babandi babaravuye mu bihugu bya East Africa ariko bari kumva ikinyarwanda, urebye uburyo hano agribusiness cyangwa se ubuhinzi n'ubworozi bukorwamo business ikomeye cyane, ni iyihe nama wagira umuntu uri kutureba mu gushora imari muri Zambia cyangwa hano muri Southern Africa? Urakoze cyane. Ni bya bindi mu kinyarwanda tuvuga ngo akanyoni kataguruka ntikamenye iyo bweze. Iyo umuntu yicaye ahantu hamwe adatembera, nibyo ubushobora kugira icyo ugeraho, ariko ntabwo ari cyane nk'uko wabutembera ngo urebe udiscovering n'ahandi. Ni tujya kuri field y'ubuhinzi n'ubworozi, hano urabona ko ni igihugu gishashe, ni umurambi, ariko hari izuba, ariko ubona ko ibyo bakora byose babikora mu buryo bwa kinyamwuga kandi babishyizeho umutima. Bitandukanye no kubushobora kuvuga ngo ngiye guhinga, ugahinga ari ukuvuga ngo nge muri ragasoko ko muri quartier hinga, utekereza ko nyine ari ibintu ushobora kugemura ku rwego mpuzamahanga, cyane ko isi yose ikeneye ibiryo. Ahantu hari hose iyo wejeje ikitwa ikiribwa, aho waba ugifite ushobora kukijyana mu kindi gihugu kikaba cyagurwa. Niyo mpamvu reba na hano ku bijyanye n'ubworozi barorora mu buryo bwo kugemura inyama ku masoko, ari amasoko ari loko, ari amasoko mpuzamahanga. Ariko icyo nabwira abantu ni uko borora mu buryo bwa kinyamwuga, nyine umuntu akorora akumva ko yoroye. Ariko bitandukanye n'uko n'umuntu avuga ngo ngiye gukora ikiraro cy'ingurube nshyiremo ibigwana 10,
nibibwagura mpite ngurisha mpite ngurisha urabanza ugakora stock ibibwana nibura bikagera ku ijana ingurube zikagera kuri 500 ubundi ugahangana no kuvuga ngo nzajya mbona ibibwana runaka mbikuze mbishyire ku isoko ariko mfite capital ihagije icyo gihe rero nibwo ubaye umworozi wa kinyamwuga kandi nko mu Rwanda ubu biroroshye kuko ibigo byinshi byigisha mahugurwa ku borozi ku bahinzi birahari uburyo bw'imari ushaka kuvuga ngo nguri ibiryo by'amatungo nubaki biraro ibyo birahari ni umwanya mwiza rero kuba abantu babikora nyine nkuko abandi mbona hano babikora usanga umuntu yoroye amatungo miliyoni umuntu yoroye inka miliyoni yoroye ingurube miliyoni 3 yoroye intama miliyoni 2 ibyo rero n'ubworozi kandi nyine abantu twumve ku bworozi ari ikintu gitanga amafaranga aho kubikora nkaho biguza cyangwa se ibintu byo kwishimisha ibi bibanza rero nibyo tukirimo kugendamo abantu barimo barabireba urabona ko abaharabo batangiye no kubaka abaguzemo ubu batangiye kubaka umunyarwanda ureba ibi ngibi ashobora kwibaza impamvu turi kumwereka ikibanza muri Zambia ibi ni mu buryo bwo kuvuga ngo nyine dutembere twagure twagura ibikorwa twagura imipaka nibyo mu Rwanda dukunze kuvuga ko umunyarwanda bakakanya agaciro dufite mu mahanga iyo ugeze ku kibuga cy'indege cyangwa ku mupaka wari wose uvuga ko uri umunyarwanda ufite uburyo wakirwa kandi mu buryo buri smart ibyo rero ni nabyo bishobora kudufavorize nabyo dushobora kubyaza umusaruro tukabikoramo business tukajya gushaka amafaranga muri ibi bihugu tukaza tukubaka igihugu u Rwanda dufite igihugu gitoya ariko gifite ibisabwa byose umutekano sécurité imiyoborere myiza ibi rero biratwemerera kuba twajya kuri international market tugahatana tugashakisha ubushobozi na bya bindi dukuze kuvuga ngo dufite umubare munini w'abantu badafite imirimo yego imirimo irakenewe ariko dukanguke tujye mu mahanga twambuka ibihugu turebe uburyo nyine dushobora gukora iyo mirimo cyane cyane nko mu bikorwa bya service urubyiruko ushobora gusoza kaminuza ukavuga uti ngiye ngiye Zambia Lusaka ngiye gukora service ya delivery nzajya delivering ibintu mu ngo zabo ndakorana n'amaduka hari y'abanyamahanga se cyangwa yabene igihugu nzajye ngeze ama product yabo ku masoko ari lokale ibyo byose birashoboka iyo uri umunyarwanda uvuga ikinyarwanda ufite ibyangombwa by'u Rwanda muri ibihugu bya Afrika aho wajya hose bakwakira neza engineer izi block sima zibonye gute iyi block sima mu buryo umuntu yavuga ni urutare icyo bita bulletproof iyi ni block sima ikamyo yaburafire ukayitegesha bitandukanye mu byukuri na za zindi tubumba indutera umusumari ngiraho izo yose ikagwa iyi block sima irakoretse niyo mpamvu ubona benshi n'uburyo bayikoreshamo ntabwo baba bashaka kuyitera umucanga iguma igaragara uko isa kandi ukabona ko ifite ubwiza muri make bashyiramo amabuye menshi bashyiramo konkase iri mu ayene kandi na sima ifatika ni block sima imodoka ibenura uvuga ko imodoka izitwaye irabenura ntabwo ari abantu bajyamo ngo barimo barapangura ibi rero ni ikintu cyiza cyo kwiga yamazu yobakwa agahanuka mu mezi atatu atari yanuzura iki ni ikintu cyiza none se iwacu ko abantu benshi bavuga ko ngo mpunyu ngo yubakishije mpunyu ngo ari byo byiza ariko bari mu buryo bwa cost ugasanga mpunyu zibari nyinshi zirahenda niye namo agiramo abantu mu bijyanye ni creativity ku bantu bakunda mpunyu nuko ari cyo tuzi nuko ari byo basanzwe bamenyereye kandi banahamya ko bikomeye ariko nyine mu rwego rw'imyubakire uwaberekana none block inkiyi ikomeye itandukanye niyo dusanzwe dukoresha nibaza ko abanyarwanda bayikunda kandi yaborohereza mu buryo bwa cost kuko munyu kubera ko abari utuntu duto dutoya birahenda kubyubaka bikagorana ariko iyi block nta munyarwanda n'umwe utayikunda ahubwo ikibazo kirimo nuko dushobora kubwira umunyarwanda ngo block tukamubwira block ukisanga ari ya block nyine unaga hasi igaturagurika aya rero akaba ari amwe mu mazu yubatswe hano Zambia mu mujyi Lusaka amazu abantu bashobora kugura abantu bashobora gukodesha ni muri Rirai Road n'ubundi urabona ko mu byukuri ni inzu reba utaraninjiramo ukabona ko ikomeye bitewe na finissage yayo ikindi mu bijyanye n'ibisenge ntabwo ari bya bisenge bimanura inzuki mu kirehere ni ibisenge biciye bugufi ubona ko biri smart ntabwo ari cya gisenge ukora umuturanyi nyuma yawe akabangamirwa
biriya nabyo ibi ni ibintu twagombye kwiga I Kigali gutumbaraza inzu rwose na nta nyungu n'imwe irimo ukoze igisenge giciye bugufi ariko gisa neza byaba ari ibintu biri smart aha ni ku muhanda winjira muri estate ubu tugiye guca noneho ku muhanda principal dukomeza kureba I estate uburyo iteye ariko nanone ubona ko ibintu byose hano biri affordable inzura yireba ukabona ko nubwo wayigura ariko iri ku mafaranga ari reasonable ahangaha ni kuri gate y'i estate ubona ko ari gate nyine abantu bose binjirira mu buryo bwa securite hanyuma buri wese akinjira mu gipangu cye ariko mwaciye kuri gate rusange ibi rero mu ma estate mu Rwanda ibi twagombye kubyiga mu buryo bwo kuyakora akomeye kandi yujuje standard I rero ni Rai Road dukomeje kugenda kuri kamera aho murakomeza murebe ibigize umujyi wa Zambia bishatse kuvuga ko umunyarwanda kakanya watekereza kuza gushora imari ye mu Rwanda ashobora kuza agakodesha inzu nkiri iri ahantu muri state hari securite ugakora wisanzuye urabona ko mu bijyanye n'amazu y'ubucuruzi nanone na amazu nyine yubakwa umunsi ku munsi ariko akaba afite finissage ya mama yake ya finissage bavuga ko ari finissage umuntu abashobora kureba inzu akifuza kuyifotorezaho ibi ni bimwe mu bintu ubona ko bituma umujyi urushaho gusa neza cyane stay tuned dukomeze turebe Zambia dukomeze dutembere Lusaka mubireba no mujyi twinjiyemo mu rusisiro turacyari mu mujyi wa Rusaka ariko akagace aho reba za Victory Club akagace fide bakita ngo iki Kamwara hano rero akaba ari mu Kamwara ubona ko ari umujyi ukomeye cyane ibintu rero bijyanye no kwamamaza hano biri ku rundi rwego urareba nk'iki cyapa cyanditse ngo go fresh bari kwamamaza juice ikoze mu nanasi ni projet umuntu wabibonye ushobora guhita wiba ugakora akazi ari akama modoka deliveringa rwose aba brandinze ku rwego rusa neza cyane ibi ni bimwe ku bijyanye n'ubucuruzi inganda abantu bashobora kwiga bakareba urabona kiriya cyapa kindi kiri imbere cyanditseho ngo Godness Carousel Shopping ha kubijyanye n'ubucuruzi niba hari mall hano twabonye mall ishobora kubingana na quartier commercial yose ari mall imwe ahantu abantu bashopa bayita Cosmopolitan Mall abantu muzi Zambia Cosmopolitan murahazi ni mall ingana na quartier commercial yose aho umuntu yinjira uga shoppinga ushobora no kwinjira mukoresheje imodoka shoppinga ibi rero ku bucuruzi mu bijyanye na business ibi ni ikintu kiza mu Rwanda umuntu ashobora kwiga ibi rero ni bimwe nkunze kugarukaho ko Marshallio Estate dufitemo na department ya consultance ku bantu mushaka gukora business ziramba zunguka aho tugukorera projet tukagusezeranya income ku kigero cya 99% ntabwo ari bya bindi uvuga ngo ntabwo wizi isoko ngo urabikoze birapfuye nitwe ba consultant aba turi muri icyo gikorwa tugikurikirana umunsi ku munsi ariko nanone tukumva cyangwa tukumvikana neza ku kamaro ka consultant muri business iyo umu consultant akubwiye ngo agiye kugukorera business plan ibintu by'implementing
utangire wunguke ntabwo utangira kuzana mu bya bindi ngo wa muturanye ngo papa Frank ngo yarambiye ngo twongeremo nibi ngo na mama Chris yarambira ngo twongere oya ntabwo ariko business ikorwa business itandukanye n'amaranga mutima ya muntu uko byagenwe niko bikora niyo mpamvu usanga abanya Pakistan n'abalibani hano bameze nabi cyane business ba bayishyize ku rundi rwego umuntu arakora business na ubwawe ukikanga ko adashobora kuba ari business y'umuntu umwe ahubwo ari nk'igihugu cyayishoyemo ibi rero ni rwo rwego abantu tugomba ku understanding aho business izindi za rubisa ama station ya essence zo ziba ziri ahantu hose niyo Carousel Mall iyo se ni mall Carousel Mall iyo se ni mall reba iyi ni ntoya kuruta imwe navugaga mu kahanya ariko urabona ko mu byukuri ni ibintu bisobanura business ni ibintu bisobanura ubucuruzi ibyari byo iyo umuntu rero amaze imyaka 50 afite business ariko agikorera mu iduka rifite metere 5 ku 10 amafaranga ahubwo yakura mu iduka akajya kubakamo apartment ntabwo ubukora business amafaranga ukora muri business nayo kwagura business kugira ngo delivering services itandukanye niyo watangaga hano rero tugeze ni komesa angaha abanyatanzania abakongomani abanyarwanda abantu bose ingeri zose abanyafrika benshi n'abanyamahanga mu bihugu mu migabane yindi bose bari hano komesa mu buryo bwa business iyi movement wayigereranya na nyabugogo mu Rwanda hano hari movement ariko iri international ibintu urabona ko amaduka abantu baracuruza amanywa nijoro ibi rero no muri service dutanga mu maduka iwacu mu gihugu mu Rwanda twige ikintu cyo gutanga service bataduhamagaye niba umuntu ucuruza amasogisi ugasanga saa 5 nturafungura abantu bari bafite ubukwe saa 5 barimo barituka bitonganya wowe uracuruza hanyuma wafunze no kuvuga ko iyo ucuruza bigeraho wirengagiza ko ibyo ucuruza ari byawe ahubwo ukabifata ko ari service uha abantu nyine bagukenera niba ucuruza amakote niba uri umudozi ntabwo iduka rifungura saa 6 z'amanywa iduka rifungura saa 12 za mu gitondo niba ukiryamye uruhuka wagombye kuba ufite umukozi ukora nibura kuva saa 12 kugera saa 3 amasaha asanzwe y'akazi ukagera mu kazi nyine ariko iduka ritari rifunze ibi rero ushobora kubyumva nko kukugora ariko ku nyungu zawe bwite bigufitiye agaciro abacuruza inkweto rero iyo tuvuga branding dufite ibigo bi printing ama printing houses mu hariya mu mujya ama papeteri arabura ibyo printing kubera ko ugiye gukoresha icyapa ugakoresha icyapa gifite santimetero 5 ku 10 guys ibi icyo cyapa ureba umuntu acuruza inkweto niwe nyiri iduka uwamamaza yo maps ni umuhanzi wa hano Zambia ubu nyine no mu Rwanda dufite abahanzi benshi nabo bagomba guhabwa akazi mu buryo bwo kwamamaza ariko icyo twari tukivugaho ni kijyanye na branding aho umuntu branding iduka rye bikagukururira kujya guhaha mu byukuri nta gahunda warufite urareba imbere ahanditse ngo Bola Bet ni icyapa cyuzuye iduka ryose ibi ni na bimwe mu bisukura umujyi aho ugera mu mujyi nyine ukabona ko ari ibindi bintu bidasanzwe inyubako ugasanga ikaro rikoze inyubako ntirigaragara haragaragara branding gusa ibi rero nicyo bita business twigire ku bandi bijyanye na branding ariko nta kubeshya nabo batwigireho kuko isuku hano ni ibidashoboka bagomba kuzenga jinga ama company yakora isuku kuko umuhanda wuzuye amasashe ibintu byatakaye ibi rero kubijyanye n'imibereho myiza y'abaturage ntabwo ibigenda neza ibi nabo ni bimwe mu byo bashobora kwiga ikintu kijyanye n'isuku bakakinoza nabonye ikigo cya hano kimeze nka Rwanda Revenue mu Rwanda cyitwa turaza kukireba ariko ni ikigo nacyo gishinzwe iby'imisoro n'amahoro ubona ko abo bantu koko bakurikirana iyo serivisi baba bamuvinga
bababwira uti nyaboneka mwisure mwibuke kwishyura ipatante n'amahoro. Ibi rero n'abanyarwanda tugomba kumva ko niko gahunda z'ibihugu byose zubatse, abantu barishyura serivisi z'imisoro n'amahoro kugira ngo igihugu kikomeze cyubakwe neza, ibikorwa remezo bigende neza. Ibi byose byo ndabona ari ibintu biri common hano ugera hangaha nubundi ahitwa Rima Tower. Yani ni gare ni gare ya Rima Tower, ubona ko hari urujya n'uruza rw'amamodoka. Iyi ni inzira yinjira muri gare ya Rima Tower, ubona ko amakwasiteri ni menshi hano, ariko bisi zacu zashira umuteto, ndabona hano ntazo bafite. Ibi nabyo ni bimwe mu budasa, icyo bita shira umuteto rwose, ahangaha ntayihari. Coup de chapeau kuri KBS rero, transport yize irimo irafasha abanyarwanda. Yitwa Jari Transport. Jari Transport. Ahangaha naho yakora akazi, kuko ku bijyanye n'imodoka n'uburyo abantu bagendamo, ahangaha turabarinze. Habera inama za komesa, benshi mujya mwumva amanama ya komesa, amadrapo y'ibihugu byose by'u Rwanda arahari. Ahangaha ugomba kuba Afurika, ibihugu byose bya Afurika amadrapo arahari. Iyi rero ni inyubako, wallahi inyubako ndende ahangaha ya Lusaka, ubona ifunzeho utuntu umuntu ashobora kugira ngo na makarito agerekeranye. Wajya kureba icyapa cya Tekino kiriho hejuru cyamamaza umujyi wose. Ibi ngibi ni bimwe mu byo abantu bareba muri uyu mujyi wa Lusaka. Urabona iyi fruits nano n'ibyapa byamaza abantu mufite inganda free zone. Nimutanga akazi abana bamamaze ibi bintu byanyu, ngo dusigaye dufite YouTube channel yacu ngo itwamamariza. Oya, nimutanga akazi abana bajya imihanda bafate flyers. Abana mu gihugu dufite abana benshi basoje amakaminuza mu bya communication no mu bya marketing, mubaha akazi bazenguruka amaduka yose bababwira bati hari uruganda free zone rucuruza ibi n'ibi, twabaha ibi n'ibi. Hey, uruganda ugasanga mufite nk'abana 50 mwahaye akazi ka marketing. Ibi ni byiza bishobora gutuma ubukungu n'igihugu gitera imbere, kuko iyo abantu bose bafite akazi iterambere ririhuta. Aha rero ni Cairo Road urabona amamodoka, amaparking ku mihanda, ibya parking aba bantu ntabwo barabyumva. Amaparking rusange urabona ko hano ushobora kuzana imodoka ukamara isaha uhiga parking warayibuze. Ibi rero ni bimwe mu byo mbona biteje ikibazo, ariko kitari cyane, kuko uyu mujyi urabona ko ni urujya n'uruza, umuntu araparika agenda, undi yinjira hahe agenda. Ibi rero mu buryo bwa income umujyi uri very busy cyane. Umujyi aha iki kinyubako bagita ngo golden ducklet, nawe ducklet oaklet ni golden oaklet home. Iyi rero ushobora gusanga ari nk'iduka abantu mucuruza muri quartier commercial, muvugurura amaduka, wafata imiryango ino ukayihuza iduka rikagaragara, umuntu akaza gushopinga yisanzuye, atari ukuvuga ngo hagarare ku muhanda utangire umubwire ngo mfite inkweto, mfite isaha, mfite isabune, mfite umunyu. Agomba kuba yinjiramo akabyirebera live. Muri strategy za business, abize marketing, abize business, international business, ibi tubihurizaho uko umuntu agira access mu iduka ryawe yikorera ku gicuruzwa, bifite 40% bimukururira kuba yagura icyo gicuruzwa, bitandukanye no kuza agahagarara karunguruka ibintu ufite muri etajeri hejuru. Ziriya etajeri ni ibintu bya old model, ni ibintu bya kera. Ibicuruzwa bimanura ubishyire kuri etajeri ziringaniye, aho umuntu yazamura akaboko akagikoraho. Uko umuntu agikoraho 40%, ubushake bwo kukigura buriyongera. Iyi rero church house amazu hano afite amazina agiye ahambaye cyane. Iyi rero ni Council of Churches bagira inama abanyamadini, bagira inama abanyamadini. Ibi ngibi byo kubonekerwa bakabeshya abantu. Hano rero babagira amanama bakavuga buti pasiteri nubwo ubonekerwa ariko wibeshya abakristo. Rero ni chachazo aho babahamagara abapastori bose bakabagira inama, bakababwira uti iki cyumweru mwitwaye nabi.
iyi nzu iragurishwa, iragurishwa na Marshallio Estate yo muri Zambia. Izi rero ni inama mu byukuri ziri free mbambahereza, ariko mu minsi izaza muzajya muzishyura, aho nkubwira ko niba uri umucuruzi ugomba kuvugurura, wirwanira kuvuga ngo ndafata akaryango gato ngo nishyure ibihumbi 100, ariko urishyura ibihumbi 100 kandi uhomba. Fata umuryango munini wishyura ibihumbi 500, ufata imiryango 5 iteranye, ubrandinge, ukore etajeri ziringaniye aho umuntu yazamura akaboko agakora ku gicuruzwa, umuntu yinjire mu iduka azenguruka azenguruka afata icyo ashaka, agaruke ku muryango washyire reception counter, kamera, gura kamera. Mu mujyi hari amaduka acuruza amakamera, ibingibi mwirirwa muvuga ngo ntahari ngo umugore wanjye adahari ngo iduka rirafunga, ntabwo ari byo, ntabwo ari umugore wawe cyangwa wowe gusa mucuranga. Babazunguza ibi byo ni kimwe mu by'i Kigali tudakoresha, ibi ngibi ntabwo byemewe. Abazunguza ntabwo ari byiza, kuko ni bimwe mu bituma amaduka adacuruza. Nari nkirimo nkumvuga nti ku maduka impamvu imirimo, nanone mu Rwanda abantu tudafite imirimo ntabwo ari ikibazo cya leta, abantu turirwa dukomplaininga ngo leta ngo ntabwo itangiye imirimo. Ibigo prive, ibigo by'abantu bigenga nibo batanga akazi. Urugero narimo mvuga, iduka niba ugiye mu mujyi quartier commercial ugakodesha akaryango gafite 3x2 ngo kugira ngo ubundi ngo ndajya gushaka warehouse stock ahantu mu rugo ngo uzajya mbaza ikintu ngo nzajye nkimuzanira, hanyuma natakikubaza bizagenda gute? Fata umuryango munini, imiryango 5 yihuze ibiduka rimwe, ushyiremo ama etajeri aho umuntu ashobora kuzamura akaboko agakora ku gicuruzwa, 40% uraba wungutse ko umuntu ashobora kugura icyo kintu atarafite gahunda. Ushyireho ke abakesiyeri aho umuntu agaruka yamaze gufata ikintu akaza kubarisha kuri kesi akishyura, niba udahari umugore wawe udahari. Tuvuga urugero, ushobora kuba wabyaye, umugore ari kwa muganga yagiye kubyara, nawe umugabo ugomba kuba umuri hafi, ariko ubwo mu Rwanda ngo iduka ntabwo ryafunguye, urimo urahombya. Uko uhomba urateza n'igihombo igihugu, kuko iyo wungutse nk'umuturage n'igihugu gitera imbere. Icyo gihe rero niyo mpamvu ushaka gufata abana bize comptabilité ukabashyira kuri kesi, bakaba aribo bakora ibyo bintu mu gihe udahari. Nanone uraza kumbwira ngo abo bana bariba, bariba ariko babigizemo uruhare. Nibyo navugaga ngo ango zose ziduka shyiramo amakamera, amakamera mu mujyi aracuruzwa, niba atari no mu mujyi na Dubai uzayagurayo no mu Bushinwa, ushyiremo amakamera umuntu azenguruke movement, umukozi yakira amafaranga umureba kuri kamera, kamera bayiguhurize na telefone bayihuze n'isaha yawe, ku buryo ikintu cyose gikorerwa mu iduka ubu ukimonitoringa. Ibi ngibi rero turabivuga ku nyungu z'umuturage n'igihugu, kuko iduka niba urifite Nyabugogo akarijyanye n'Icyangugu, ukarijyana na Musanze, ukarijyana na Rubavu, ukagira ama branche menshi ariko kontrolera icyarimwe. Ndaguha urugero, niba ufite stock irimo container 20 z'ibicuruzwa ukaba uzicururiza muri iryo duka ryawe rifite 3x3, ntabwo bishoboka ko izo container uzazicuruza ngo zirangire, ahubwo uzisanga banki iguteza kubera ko nta bakiriya wabonye. Numara kubura abakiriya utangira uvuge ngo hoya ni Rwanda Revenue yamomeje, Rwanda Revenue iraguhombya gute? Irakwishyuza ku umusoro ku nyungu ku byo wacuruje, ahubwo wowe agura ukora icyo twita network. Nanone mu bicuruzwa nkuko nakubwiraga ko igicuruzwa umuntu ashobora kugifata yinjiye mu duka akaza kuri kese bakabara bakamubwira turishyura aya mafaranga, ibyo bicuruzwa hari aka device ushobora kugura mu Bushinwa cyangwa n'i Kigali, birahari abantu ba IT barabikora, ugashyiraho akantu gatoya kuri buri gicuruzwa, ku buryo umuntu aramutse yinjiye mu iduka iwawe agasohokana igicuruzwa yahishe mu mufuka, ako kantu gahita gasakuza kakamugaragaza nk'umujura. Ibyo rero iyo umuntu abonye ko iyo system iri mu iduka ryawe ntabwo ashobora kwibeshya ngo nakirida ayihishe mu mwenda. Haba hari uburyo ubigenzura. Guys, mube smart muri business. Ibi ni iyi ni Marshallio Estate nk'ibisanzwe, turubaka, tuguha amazu meza, tuguha ibibanza biri affordable, tuguha inama ku bijyanye n'ubwubatsi, ariko tuguha inama n'ibijyanye na business muri rusange. Nge ni Engineer Emmanuel, tuganira muri iki kiganiro nkubwira ko ibi ngibi ntabwo ari ibintu turimo turungikiranya cyangwa turahimba. Guys, ndababwira ko njye ubwanjye tuganira mfite icyo twita masters muri international business, mfite icyo bita impamyabumenyi y'ikirenga mu bucuruzi mpuzamahanga. Niyo mpamvu ushaka kugana Marshallio Estate ku isi, ikikoroheye ni imbuga nkoranyambaga, Instagram ni Marshallio Estate, YouTube channel ni Marshallio Estate, Facebook ni Marshallio Estate, social media zose ni Marshallio Estate. Ukaba ushobora kutwandikira imirongo migari ikoreshwa mu Rwanda ni 60 70, niyo nimero itishyurwa ushobora guhamagaraho. Nimero ya WhatsApp ni 0783 93 93, iri aho ngaho kuri screen, umunyamahanga ashobora kuyikoresha atwandikira kuri WhatsApp. Ibi rero ni ibiganiro tugiye kuzajya dukora
mu nguni zose z'isi kugira ngo tubasobanurire what's business, business igenda gute. Ikindi nakubwira, ufite ubucuruzi ukora warungukaga mbere, uyu munsi warahombye. Warahombye utangiye kuvuga ngo barandoze, ngo hari umuntu ngo mu cyaro, ngo umwanzi w'umugome wandoze. Nta muntu wakuroze, nta muntu wakuroze, ahubwo business yawe urayishyiramo akajagari. Ufite iduka wungutsemo miliyoni 5 ku kwezi, ukwezi kwa kabiri ungukamo miliyoni 3, ukwezi kwa gatatu ungukamo miliyoni 2, nubiteranya ni miliyoni 10 wungutse mu mezi 3. Mu mezi 3 wahise utangira umushinga wo kubaka inzu ya etage ya miliyoni 80, kandi no mu iduka ryawe igishoro kirimo ntabwo kigeze kuri miliyoni 50. Guys, uzunguka gute? Wikwipasa muremure, banza wubake business. Ibi rero kugira ngo birwanye, ibi bintu kugira ngo birwanye bigutura mu gihombo byo kujya mu maproje akurenza ubushobozi, ugomba kushaka icyo bita abakonsilita muri business, aba business advisors. Ukazajya uvuga uti ngiyewe na madamu n'abakozi banjye twese dukora mu iduka, buri cyumweru dufitanye inama na advisor wa business, atubaza uko twabigenje, uko twabikoze, icyo tugamije, imigabo mishya, icyo tugomba gukosora. Uwo bita umu expert muri business akakugira inama muri ibi bintu, business yawe ikajya ku murongo. Ukaba uvuga uti ibi nabitangiranye n'umugore wanjye, ngo turabikora, ngo tuguramo imodoka, tuguramo ikibanza. Nibyo byarakozwe, ariko ntabwo byakozwe o maximum ku kigero cyifuzwa cyakubyarira inyungu. Niyo mpamvu ukeneye abadvisor muri business bashobora kugira inama. Ibi ngibi nuza kureba abakire b'isi yose, ba Bill Gates, ba Zuckerberg, ba Elon Musk, ba bitwa ngo ba Mukesh Ambani, bose bafite icyo bita abadvisor. Umukire araza akavuga uti iki cyumweru ndicarana na advisor, ashobora kuba ari umwarimu wigisha business kuri kaminuza, ashobora kuba ari umuntu runaka wigenga, ashobora kuba ari ikigo kibifitiye ubushobozi, kibifitiye ibyangombwa, kuko abantu bose ntabwo ari abadvisor, n'abadvisor babeshya. Abo ngabo rero ukicarana na buri cyumweru ukamubwira uti ngiyewe buri cyumweru nzajya nkugenera amadolari 200, 500, 1000 bitewe n'ubushobozi n'icyo mwumvikanye. Akazi wawe ku cyumweru, wowe n'umuryango muvuye gutembera, muvuye gusenga, mwiragije ibiganza by'Imana, nawe akabaha umugisha wa business, mukagaruka kuwa mbere mufite icyo bita amavuta. Ariko uyu munsi murabishakira mu nsengero, bantu banjye, nibyo pasiteri atanga umugisha, ariko ntabwo ari pasiteri uzavuga ngo nujya Dubai uzacuruze wunguke. Azabivuga nk'umukozi w'Imana, bihabwa umugisha n'Imana, ariko nanone bizajyana na technique na strategy za business. Kuko ntabwo uzagera Dubai ngo urare muri hoteli y'amadolari 2000, ukoreshe transport z'amadolari 2000, ukore express z'amadolari 2000, usije utaye 2600, urangure product z'amadolari 10,000 ngo uzunguke ayo mafaranga, ntabwo bishoboka. Ibyo rero abadvisor nibyo bintu bagenda bakugiramo inama. Yes. Turacyari gutembera umujyi wa Lusaka mu gihugu cya Zambia, turi muri Southern Africa countries, mu bihugu by'amajyepfo ya Afrika. Hanyuma ibibanza dufite mu Rwanda muri Marshall Real Estate ni ibihe, biragura gute, inyungu y'umuntu wagura ikibanza muri Marshall Real Estate muri 2024 ni iyihe? Engineer Emmanuel, urakoze cyane. Muri Marshall Real Estate dufite ibibanza bira affordable kuva kuri miliyoni 2,800,000 ushobora kugura ikibanza kuri promotion. Icyo ni ikibanza nkubwira ko iyo ukiguze nyuma y'ukwezi kiba kigura miliyoni 6.5 n'igice hafi aho ngaho. Dufite ibibanza biri ku gahembe, umuntu ashobora kwishyura mu byiciro. Aho ikibanza kigura miliyoni 5,950,000 ushobora kwishyura miliyoni 1.5, andi mafaranga asigaye ukayishyura mu gihe cy'amezi 10 ubigabanyije neza, ushobora kwisanga buri kwezi wazajya wishyura amafaranga 4,450,000. Dufite ibibanza Kabeza Rubirizi kuri miliyoni 19, Kabeza munsi y'isoko miliyoni 22, n'ahandi hanari hose wakenera ibibanza. Maranyundo neza hariya ku kigo cy'abakobwa hafi na stade, dufite ibibanza bya miliyoni 6 ushobora kugura ugatura neza. Ibi rero ku rubyiruko rw'u Rwanda, abantu mufite income iri hasi, ndaguha igitekerezo. Ushobora kuza muri Marshall Real Estate ukagura ikibanza, wishyura mu byiciro, urimo urakora agafakini job kawe kari aho ngaho, warangiza kukishyura ukaba ushobora kukigurisha wunguka ya mafaranga, akakubera capital. Kubera ko ari amafaranga wagiye utanga mu bice bice, aragwira ni nka saving, ni nkaho ubukoze saving, wamara gukora saving
ukabona capital ishobora kukwemerera gukora business. Hanyuma abantu nanone mwicaye muvuga ngo nta business zarabuze, ndakubwira ko iyo umwana avuye iburayi babantu mubona twita ngo bamukera rugendo. Iyo mubonye bamukera rugendo muravuga ngo babahaza umuceri bakaza kuruhukira mu Rwanda, ntabwo ariko bimeze. Uriya mwana abayiga nko mu wa gatandatu secondaire akavuga uti ngiye ngiye gukora internship ngiye kureba ngo hirya no hino bimeze bite, agafata bije yiwe agafata amadolari 300,000 akavuga uti ngiye gutravelinga ngiye gutembera menye uko ahandi hameze mu Rwanda. Rero ibinshatse kuvuga ko urubyiruko usoje kaminuza usoje secondaire ufite akantu wizigamye mu gihe runaka ufite 500,000 aho kugira ngo uvuge ngo 500,000 ntangiye business. Nge nkubwiye ko ukwiye gufata ayo mafaranga ukayagabanyamo kabiri 250,000 ukajya gutembera mu gihugu runaka utazi, wowe ukagenda gusugiye gutembera. Uraza kuvuga ngo nta mwene wacu bayo ngo nta mamu bayo nta datu bayo, ahantu hose uzatembera ku isi ntabwo ari ngombwa ko hari umuntu uyu wanyu uzaba uhari. Wowe ishyire muri mind ko uri umuntu uri smart, ufate Google ushake location ugiyemo, ushake company runaka, umuntu runaka uri muri ako gace barahari bafite ibyangombwa ushobora kukwakira, ufate tike ya bus cyangwa indege ugende ugera aho hantu, ufate hotel uryame urye wizigamire ukore business wije. Ibi ngibi ndakubwira ko 500,000 by'amafaranga y'u Rwanda n'amafaranga menshi ushobora gukoramo tike y'amaguru ukagira Zambia. Iyo amaguru ntabwo ari kugenda n'amaguru, ariko ushobora guca inzira z'ubutaka wagera Zambia witwara 500,000 yawe, nawe ukajya kuri aya maduka akomeye aranguza ibintu, ukazajya ufata ibintu ukabishyira mu small shop ahantu runaka, ugatangira uko ngo gutera imbere, ariko ukabishyiramo discipline n'ubunyakuri. Ibyo by'ibyo nk'indangagaciro ziranga abanyarwanda. Julius wari ugiye kumbwira ikijyanye na tombora, tombora y'ibibanza igeze ibibanza 2,800,000 ni ibibanza biri kuri promotion, ariko birimo na tombora aho ushobora kugura ikibanza. Iyo uguze ikibanza baguha ni karita, ikarita iriho code runaka. Iyo ibibanza bimaze kugurwa ayo makarita abantu bose baguze muri izo site muri ibyo bibanza, ayo makarita ashyirwa mu mashini ikayacanga ikayavuruga ikayashyiramo umuyaga bikivanga nyine, hakaza umuntu umwe wipfutse mu maso agafata ikadi imwe, iyo kadi yatsinze umunyamahirwe uyifite mu baguze ibyo bibanza, abatsindiye ikibanza nimero 3 mu bibanza tuba twakase, aya mahirwe ntagucike. Ibaze uguze iki kibanza kuri 2,800,000 ugatombora ikindi nacyo gifite agaciro ka 3,000,000, 5,800,000 ugahita saving 2,800,000 zawe washoye, 3 ukuye muri icyo kibanza cya tombora ugahita uyageramo tike ikujyana Mozambique Zimbabwe. Hano tugeze mu cyanya cy'inganda, aha iyi ni Masoro ya Kigali, aha ni cyanya cya hariwe inganda. Inganda hano abantu barakora amanywa nijoro, inganda zirakora amanywa nijoro. Ibi ngibi nanashaka kubivuga ko inganda mu Rwanda abanyiri inganda mwadufasha mukazajya mukora 24 hours, ni ukuvuga ko niba mukoresha abakozi 40 ku manywa biratworohera ko na nijoro mwaha abandi bana b'abanyarwanda akazi nabo 40 bakora nijoro, bityo ubukene bugacika burundu. Izi ni inganda urabona zikora amarangi, izi ni za Amaco Paint. Amaco Paint ni ryo rangi ryiza cyane mu Rwanda ushobora kugura. Urabona inganda zikora amabati, nkubwira ko uruganda rukora amabati ya mbere mu Rwanda. Ubuse ndarukubwira randaje mu kanya maze nishyuze fakture yo kwamamaza. Guys, ni Petrocom, uruganda bita Petrocom ni rwo ruganda rukora amabati, aho ugura ibati ugahabwa garanti. Ni kenshi ubona inzu yari iriho amabati y'umutuku yarahindutse umukara bidatwaye amezi abiri cyangwa imyaka ibiri. Ibi rero aba bagutuburiye, izo ni inganda nyinshi zihari, ariko uruganda rwitwa Petrocom ushobora kugura amabati, ushobora kugura ibikoresho byose byo kubaka ubifashijwemo na Petrocom. Aha. Izi ni inganda Chinika. Chinika industry area. Stanbic Bank, amabanki hano aho ubika amadolari yawe cyangwa amakwacha. Umunyarwanda waje Zambia ndakubwira kugihagera, nubwo ndimo ndakubwira ngo uzaze utembere ugomba guhita usavinga amafaranga yawe ukayashyira muri banki. Amafaranga ntabwo agendanwa. Ushobora guhura n'ibyago runaka mu buryo bumwe cyangwa ubundi ukabura yabuze kandi cyangwa babanyempano bagira ukuboko kutari kugufi, abanyempano bagira ukuboko kutari kugufi ugasanga babantu biba ugasanga baragutuburiye. Ubu ni uri muri business
ugenda ubaza ibijyanye na business. Ntabwo ushobora kuza Zambia ngo umuntu akubwire ngo ugiye gutangira gucuruza zahabu. Gute? Gute? Wowe uje uturutse mu Rwanda, uje muri business, uvuga uti njinzanywe no kureba icyo nshobora gukora, umuntu atangiye kukubwira ngo nkujyanye muri projet yo gukora amafaranga y'amakwacha. Hey, ntabwo uri banke. Ntabwo uri banke nationale igena ifaranga. Na banke nationale ntabwo irikora. None umuntu atangiye kukubwira ngo arakujyana muri business zo gukora amafaranga. Aho barashaka kukwiba, barashaka kukuyobya. Abantu mwagiye mumenya ibintu byibisha abantu byitwa ngo ni ama livre magique. Aho umuntu araza arantubura ibihumbi 40,000 cyane nkirangiza secondaire umuntu yanyibye 40,000. Ambwi ambeshya ngo afite ibyo bita ngo livre magique. Ubwo rero wa mwana uri muri secondaire iryo nibanga mba nguhaye wakabaye wishyura amafaranga. Abo bita abameni ni abantu bugarije iterambere ry'urubyiruko. Aho umuntu aza akakubwira ngo imibirizi ngo imutimasi ngo umuzungu yarahatuye muri 27 ngo hanyuma ngo hari umusaza wacukuraga amatafari ibumba ngo agwa ku kabeto ngo aragakurikira aragakurikira ngo agwa ku kintu kirimo zahabu ngo yakozwe ubundi akaba gutuburiye. Ibi ngibi ni ubuhamya. Nigeze mpura n'umugabo ku Rusizi rwa mbere Cyangugu wari ugiye kugura ibyo bintu bamutuburiye 70,000,000 z'amafaranga y'u Rwanda arimo ararira nk'agahinja yikaraga. Yarazanye imodoka ya Vewiti yayivuyemo yataye umutwe, bahamagara umugore wazana Rwanda yadushimira Rwanda Air kuri serivisi nziza iha Abanyarwanda. Niyo ndege yihuta iyo wicaye ugiye hose ubunywa kawine ibiryo inkoko ibintu byiza ya Rwanda. Niyo mpamvu uyu muntu muri Zambia umubwiye ngo flying arakubwira ngo indege ni Rwanda ya barabizi Rwanda ya ngo yes, ngo guys abanyarwanda muri smart. Yes, turi smart. Niyo mpamvu tugomba kuza hano tukabibyaza amafaranga. Iki gihe du profita kuba dufite imiyoborere myiza mu Rwanda tugomba kukibyaza umusaruro, kandi nanone tukamenya ko tuyifite nyine tukayikomeraho, kuko hari igihe ubufite ibyiza ariko utabizi ko ubufite iziriya ni inganda zikora amavuta. Iriya ni Roba Industry yo mu Rwanda. Dushimira cyane Roba Industry nka rumwe mu ruganda rukora amavuta n'amasabune bimeze neza bya karite. Aha, izi rero ni inganda zo muri Zambia zikora amavuta. Uru ni uruganda rukora matera. Nta ruranyishyura ngo ndwamamaze, ubuzo tuzazivuga ubutaha. Ariko nkubwira ko uruganda rwiza mu Rwanda rukora matora ari buriya ejo tuzabivuga ejo barangije kwishyura. Aka gace rero barimo bacuruza ibintu bijyanye nyine n'ibikomoka ku nganda. Abantu barakora amadirishya mu Rwanda, turajya kubaka ukarwana no gushaka abasuderi ngo munsudirire inzugi mugire mute. Abasuderi muhari ni mukore, dore bano bakora ifumbire, aba bakora ifumbire ni mukore, ni mukore amadirishya ari full muya spraying neza ase na aluminium. Aluminium irahenda ariko ushobora gufata tibe ukazikora neza, abantu bakazajya bakugurira amadirishya n'izuki. Uru ni uruganda rukora icyo bita Trade King ama drink meza y'abana. Ibi rero n'abantu mufite inganda muzikora ibijyanye n'ibiryo by'abana, mbabwira ko mugomba kuba mubikora neza, kuko iyo wabikoze nabi niho usanga byangiza ubuzima bw'abanyarwanda. Abantu mukora kambuca mu Rwanda idahiye, ibintu biri aho ngaho byica abantu, mukosore. Ni business nziza murimo, ariko nimushyiremo n'akantu ko kumva nyine ko ari ikintu umuntu yanywa, nawe umwana wawe yanywa, cyangwa nawe ubwawe ubikora ushobora kunywa. Ariko urakora ikinyobwa utarenze umunwa warangiza ngo urakigurisha abantu ngo ni icy'abakarani ngo ni icy'abayede. Bariya ni abantu, nibo bantu, ni rwo Rwanda rw'ejo. Umukarani n'umuyede niwe ejo uzaba ari umushoferi, niwe uzaba ari umukire muri komerisiyare. Uzaganire n'abanza abakirana benshi b'abakire mu Rwanda, bazakubwira uburyo nabo mu myaka yabo bastruggulinga bahereye hasi. Iyo uvuga rero ngo ni ibinyobwa byagenewe rubanda rugufi, uba uri murangiza ubuzima bw'abantu. Aha rero turacyari mu nganda. Uru ni uruganda rukora ibyuma, rwa ruganda rukora ibyuma rw'iwacu Rwanda, barwita Master Steel. Uruganda rukora stirwa banyishyuye make, niyo mpamvu ntabivuze neza. Uru rero ni uruganda rwo muri Zambia rukora ibyuma. Uru rero stirirwa mu Rwanda ni uruganda narwo rukora ibyuma byizewe. Yes, nawe kera ubungubu mu bihe bya kera wajyaga kubaka ukeneye ferabeto ukajya kuzishaka Kenya, ukajya kuzishaka i Bugande. Ibyo byari kera ariko ubu u Rwanda rw'ubu n'u Rwanda ruri smart. Ushakamo ikintu ukakibona ku nganda zo mu Rwanda.
aha turacyari mu cyanya cyahariwe inganda ni hanini rwose ntabwo zibarika ibi rero niyo mpamvu ubona mu Rwanda cyanya cyari inganda cy'amasoro kirimo kiragurwa tugenda hirya za mbandazi dusatira hirya za nyagasambu za Rwamagana ibi vuba cyane u Rwanda ruraba rwabigeza uri ibi ni ibihugu biba byaratangiye ibi bintu mu myaka ya za kera u Rwanda rero ku myaka tumaze twiyubaka urebye umuvuduko turiho turi ku muvuduko ugaragara ibi bigega nabahunikamo ibintu by'ibinyampeke imyaka ibi ngibi mu Rwanda turabifite za Rwamagana abanyarwanda mutabizi mushobora kuba mudatembera ariko haraza Rwamagana ubu buhunikiro na za Nyagatare turabufite yes abantu muzi kawunga ibigori naha bibikwa kugira ngo nibishira mu mirima abantu bazabe barizigamiye kawunga ntibure mu bigo by'amashuri abana bakomeze bijye barya neza ibi rero ntabyo ntabwo ari ibintu bidasanzwe rwose mu Rwanda turabifite ibi biryo by'amatungo mu Rwanda turabikora hari Rwamagana abatabizi mugomba kumenya ko urwo ruganda ruhari ariko n'abashoramari muzane n'izindi nganda kugira ngo aborozi ibiryo by'amatungo bibashe kujya ku giciro kiri affordable aho usanga umuntu yoroye ingurube wayigaburira gatanu ukabuyigaburira ibiryo bingana n'amafaranga wari buzayigurishe niyo mpamvu usanga abantu batinya ubworozi abashoramari turabakangurira gushora mu nganda zikora ibiryo by'amatungo kugira ngo abanyarwanda borore inganda zikora amafumbire kugira ngo duhinge dufumbira tweze dushyire ibicuruzwa ku isoko ubu ngubu amperutse kuganira n'umuntu w'umunyarwanda wambwiraga ko agiye mura ibiryo mu bihugu by'abarabu wambwira uti rwose birimo biragenda neza n'abandi rero mukomereza aho ngaho dukomeze twiteze imbere rero akaba ari ibigo bicuruza amamodoka bitumiza amamodoka bikaya deliveringa aho mu Rwanda kenshi abantu bagiye baninyega abacuruzi ko babatumiriza amamodoka bakayiba abashoramari why not mudashobora kuzana amamodoka mugakora showroom nk'iyi umuntu akaza akishyura icyareba even if wamuhenda ibihumbi 200 cyangwa 500 ariko akishyura ikintu areba sinzi mu Rwanda dufite amakampanyi acuruza amamodoka akagera ariko hariho n'abashoramari ubwanyu mushobora kubikora ntabwo ari ibintu byagenewe umuntu runaka gusa ari ibintu bigenewe abashoramari runaka gusa umuntu wese wiyaminiya mu kuba ya deliveringa service nziza mu kuba yaha abantu service nziza ushobora gukorana n'ibigo bicuruza amamodoka Dubai Europe America imigabane yose y'isi ugakora showroom abantu bagahaha amamodoka urabona ko imodoka ni nyinshi ziparitse zitegereje abakiriya u Rwanda rumaze gusirimuka abantu batunze amafaranga ariko ntabwo babona serivisi uko bigomba uyu munsi abantu twese abantu benshi bari mu bya kenkayeri abantu benshi bari muri business ziri common ariko no gucuruza imodoka na uyifata nka business irenze ntabwo ari nko gucuruza indege aho umunyarwanda
babiri batatu batari buyigure ariko imodoka nibura abanyarwanda miliyoni imodoka bazigura abantu bafite amamodoka ashaje bakeneye kuyacuruza bakavamo bakagura izindi bikagenda neza so nuko bimeze abashoramari iki ni kimwe mwakwigira ku ishoramari riri hano Zambia Lusaka natwe bafite ibyo batwigiraho uko tubivuga kenshi yo turi Kigali feedback dufite nuko nabo benshi bafite ibyo batwigiraho ubu rero uwumva yumvise niba ufite isenti zawe ushobora gukora iyo service kandi ukayiha umurongo ubundi ukibikaho cash Yes, izi ni modoka nanone ziri hano muri showroom. Urabona ko Fuso Dina yibayita kuma showroom, kuma showroom. Aha ngaha ibikoresho by'ubwubatsi nayo ni warehouse nini cyane ugakora ibintu bimeze nka expo abantu bakaza bagatambagira imari zose bagahitamo icyo bashaka. Ibi rero abanyacyaro abantu batuye mu mirenge y'icyaro mu tugari tw'icyaro mu Rwanda bafite amafaranga bakeneye kugura amadina amafuso amadayihatsu ariko kubituma bikagorana kubera ko ntashora mari rifatika rihari iyi ni convention ya Zambia iyi ni showroom y'amamodoka abajene bafite impano yo kuba bumvise business bazikora ariko bakabikora as commission batumiriza abantu ushobora no gutumiriza umuntu ariko ukabikora neza utiba ugatumiza ebyiri zazo ukabona gutumiza indi ariko kwakira command ijana udafitiye ubushobozi nibaza ko ari byo biteza ikibazo ibi rero ni mu buryo bwo kunoza service dutanga aho kuba wakora ikosa muri service bitaba ikibazo ahubwo uburyo warikemura n'uburyo warwanya ko iryo kosa ritazongera kubaho ukundi harabajene benshi I Kigali ba dreaminga kuba bakora business z'amamodoka ushobora kuba ubifite mutwe wawe ariko kuba ubifite mutwe nabwo bihagije kora business plan uganiriza abantu babashoramari bafite amaboko bagutiza amaboko urebe koko ushobora kuderivaringa iyo service biri mu nyungu z'abaturage bazagura izo modoka ariko zikaba no mu nyungu zo guteza imbere igihugu stay tuned ni Marshario Estate na Cheetah Magic yes ni Marshario Estate developers muri Zambia Lusaka mu mugi urambona muri background yanjye harimo amazu meza y'ubucuruzi ibi rero urugendo turimo nkuko nakomeje kubibabwira twigire ku by'abandi bakora kugira ngo turusheho kunoza ibyacu kuko dufite byinshi byiza ariko dukomeze tubyongere mu bijyanye n'ibibanza Marshario Estate dufite ibibanza biri affordable miliyoni 2.8 ni ibibanza biri muri promotion miliyoni 6.3 miliyoni 5.950 ushobora kugura ikibanza ukishyura muri installment mu byiciro mu gihe hafi cy'umwaka izi rero ni service mu byukuri utasanga ahandi usibye muri Marshario Estate abanyarwanda muri Kigali muri mu yindi miji itandukanye y'igihugu ndababwira ko gutembera ari wo musingi wonyine ni kimwe ngiye mpamya ko kibumbatiye iterambere rya muntu uko utembera ukujya mu nguni zitandukanye ukugera ahantu hatandukanye ugarukana ibitekerezo bishya mu byo waba ugiye gukora bishyashya cyangwa se mukunganira ibyo usanzwe ukora ibi rero bishatse kuvuga ko abantu mutembera nanone iyo utembera ntabwo ukoresha ururimi rw'amarenga abantu bose ntabwo bavuga ikinyarwanda wize kaminuza wize secondaire cyangwa se ntabwo wabyize ariko ikiruta byose ushobora kwishyura school fees ushobora kwishyura ukajya mu ishuri ukicara ku gicyongereza ukiga igifaransa ukiga Swahili ukiga n'izindi ndimi Spanish n'ibindi byose kugira ngo urusheho kubaho uri umuntu wabasha kwiadapta mu bintu ibyo ari byo byose cyangwa se ahantu ahariho hose no muri business rero ibi birafasha kuko iyo ujya kurangura ku masoko mpuzamahanga ukoresha indimi abantu nimushyiremo ingufu nimushyiremo agatege mwumve ko
ari ibintu by'ingenzi ibingibi byakugora ubundi ibingibi ndimo ndakubwira wakabibwiwe na mama wawe na papa wawe kuko nibo bagufitiye urukundo ariko nkuko murambi babwira muri Marshallio Estate tuba mu bintu byo kubamenyera ibyo mugomba gukora kugira ngo twese tuzamukane mu iterambere mu bindi bisobanuro wahamagara 6370 nimero itishyurwa nimero ya WhatsApp ni 0783937 ushobora kuba uri muri diaspora ukurikirana ibi biganire wibaza uti ndahembwa neza ariko mbayeho nabi muri diaspora nkeneye gutaha iwacu ngakora business ishobora gutuma nanjye mbumugwiza atunga aya makuru ntahandi wayasanga usibye muri Marshallio Estate aho tugukorera consultance kuri projet runaka tukayishyira mu bikorwa tukanaguha assurance ku iyo projet igomba kuba yunguka pana bimwe byo kuvuga ngo naragiye ndahomba ntabwo wabyizeho guy so stay tuned Njye ni engineer Emmanuel nk'ibisanzwe murakoze cyane. Cheetah Magic